Nshuti muneza amatwi by'umwihariko bakunda inganzo y'ibisigo n'ibyivugo ni mugira ishya n'ihirwe. Njye mwumva nitwa Nshimye Muremyi Justin. Naho igisigo ngiye kubaganirizaho ni icy'umusizi w'umuhanga Rugamba Cyprien. Ni igisigo yise Nugurura Inyange agitura Musa n'Inyange. Gaho twanzike. Musa n'Inyange aza kunsura yaje wese yisukuye urusogo rw'umutito uturuki mutemba amatama yombi uko atambutse agatengerana. Yanze yamanywa rwaha ngo ubwo ejo uruhayi rw'iryo zuba rutamuziga rutagahwera dore ko ari agati kagitoha imirasi nkongera kagahunga. Narategereje nshuwo mutaga ntabwo nateshutse na gatoya umutima uterekeye iribori. Ni ikirenga wazaramba ntiwamurambirwa kumureba niyo urengeje icyumweru kimurangamye umurata. Ubwo agira ibyuzo by'ubudatuza bikaba ibyuzuzo by'uburanga yamwihangiye yamuhaye. Njye nararebaga ndunguruka nkamuririmba nkarindagira mu nzu hose bushyuzonzwe n'inzuzi nyinshi z'urujijisho. Inzu yari yenze kwijima gato ndeba umunsi ukundakunda uko bakibera inkwi yegeranya. Imirase mu ijuru ry'umujiji migasa urusumbya isomye amahembe. Yoga mu nzu ihagira inyanja nayo ngo isangane iyo nyange yatambuka agateraguzaga naho ntereye mutegereje. Agikoze intambwe imwe mu muryango umutima utangira kuvumera nk'uvugutira umurya w'inanga. Inama twembi turayihuza njya kumusanga ntigira abana ati ngira abawe turere twembi. Ineza itashye umutima wanjye utera weruye uti ndashimye dushira icyusa bishyira kera tuvuga icyarimwe ko bukeye nubwo umunsi uzira icy'amange wakendera gatureba. Imirase y'imirengazuba ubwo imwitekaho mu ruhanga Imana yunamuye nk'uruhamo imaze kumwuzuraho uruhande iti icyo mutereze ku ruhimbi witsima ivuga imuhimbaye. Njya kumuhimba ndamuharamba muharira iminwe ndayimuharaga nerurira umutwe ndera igituza nshutse ibyano ngarura mu nda ntemba ku matako n'imirundi ngo ku kirenge nkimuririmba. Umurerwa nsanze atagira ikirega ahubwo abengerana nk'ikirezi ntizina nkwisuriye ikirenga. Twararambanye mu ruhando tuguma kwiharira urwo ruhugi rwa ruhuri rw'indeberezi turaruheza ruguma hirya umutima utera nk'utakiriho kuko waturirutswe ugatuza. Tumaze kwitsa ikiganiro ijosi arigonda n'umugwi mwiza arigwa ku rutugu ntikagwire. Yanshyize umutima ku gituza sinishanya ndora icyo gitego nsanga amaso ateretse inkesha akina ibinyonga by'urunyenyeri. Maze gushima iyo nshara yanjye ntiseka ndebe uko ndenze umucyo maze ducyaha ijoro na nyamwinshi tukifubitse umunezero. Umubiri wose wiyongera ishya rwa ruhanga rw'uruhembure rugoma kogeza urwo ruhanika. Umusatsi uyumbuje nk'umusereko uva ku ruhanga uhunda ibitugu agize ngo atange ntirugutembe. Naho ubwo rya josi ry'umutarati uko yariteretse ngo ndangamire agasa na ya nkuba ya rusine ikoreye ishaka kuvuna asambwe. Njya kumusezeraho musekera asubiza asanga urwo rwererane dusa n'abibagiwe iby'ijambo ngo kujijuka ni ugutuza si ugutondekanya amahomvu si ugucika uruhondo. Burya guceceka si ubucucu ni ugucengerwa n'ibyo zimaze ugacira imbere ugatuza ugatana usanga iri kuri mu nda kubikura ubuhoro bwawe. Naramubwiye nicurika ingohe ngo zicurure ntizana ibyago ndore ibyo byiza byagusabye. Hati ijoro ryanjye ijoro ni ryinshi nireka ryire rishyire kera ndabona ryose ryizihiye ishya. Uwarisibiza na gatanu ntabwo naganya amanywa cyane kandi mbikira inyenyeri isumbya izuba kwaka inzora. Yarahagurutse arinanura inyeri zicika inyaracira ati mvumye uzajya kuvuga nabi. Agarutse hino atega nk'inyambo ntumenye inyange ibyina umutawe. Sinamutinza mugwa mu byano tumara umwanya muvunye ihobe ingoyi zireka indorirahonga ijosi aragondeka turaga.